Nongere mbasuhuze rero abakunzi b'umuziki nyarwanda, nongere mbasuhuze. Ngira ngo tumaze kumenyana, ngira ngo ubushize mu gice cya kabiri cya Elina nibwo twaherukanaga. Undi mukunzi wanjye rero yarambwiye ati indirimbo ya Masabo Nyangezi yitwa "Mu buzima", mu buzima bw'umuntu. Tubonereho gusuhuza Masabo Nyangezi, tunamushimira ko yakoze icyo gihangano kugira ngo kibe cyagira ibyo kidufasha, cyane cyane abakunzi ba gitari. Hari abakunda amagambo arimo, uburyo burimo nyine. Ni indirimbo ivuga ku buzima, amagorane y'ubuzima. Tunaboneraho umwanya wo kwihanganisha abantu ubuzima butaba bwagenze neza. Hari ukuntu umunsi uba utagenze neza, ibintu bitakunze. Ni ibisanzwe ibyo mu buzima, biba bimeze neza cyangwa ntibimere neza, ariko turaguha icyizere ko ibi bidakwiye kubitindaho kuko ejo byahinduka, ejo bizahinduka. Indirimbo rwose iragira iti "Mu buzima bw'umuntu". Irimo rero, nk'uko nari maze kubivuga, irimo impatanwa n'amagorane duhura nayo mu buzima, ariko kandi haba hari icyizere nyuma y'ibitagenze neza, nyuma y'ibi byakugoye haba hakiri icyizere. Indirimbo rero, hano kuri gitari yanjye mfite ré mineur, mfite ré mineur. Ngiye kuyicurangira muri ré mineur, ariko kandi ndashyizeho capo. Ntabwo ndi bushyireho capo, ndayicuranga muri ré mineur. Ibi nabyo nshimire uriya mugabo, ngira ngo arizi. Ubwo nari ntaramye, ntabwo ndi buvugaho nari ntaramiye kubera ko ntabwo bansabye kubamamariza, ariko nari ntaramye. Arambwira ati iyo ndirimbo rwose uyicuranze neza, wayicurangira n'ahandi, wayicurangira muri do dièse mineur, nabyo birashoboka, wayicurangira muri do mineur, wayicurangira muri ré dièse mineur cyangwa mi bémol mineur. Ku bakunzi ba théorie y'umuziki nyarwanda cyangwa imyandikire y'umuziki nyarwanda, ngira ngo ubwo nyaboneka munyumve neza. Ntibavuga, bavuga mu muziki ntibavuga ré dièse, bavuga mi bémol, ariko kandi na ré dièse ibaho. Bavuze ngo ntibavuga, bavuga icyo nyine kitavugwa nacyo kiba gihari. Umuntu rero ashobora gukora ikosa akavuga ré dièse, ishobora kuba ré dièse majeur cyangwa ikaba ré dièse mineur, ariko muri ntibavuga, bavuga mu muziki, ubwo twavuga mi bémol mineur, mi bémol mineur, kubera ko mi bémol niyo ré dièse, kubera ko mi bémol, kuri mi uramanuka ukabemoriza cyangwa ugaflatinga. Ubwo Abongereza bavuga flat. Flat niyo bémol, dièse niyo sharp. Ubwo kuri ré mba nzamutseho igice kimwe cya kabiri, kuri mi nkaba manutseho nanone kimwe cya kabiri. Bikaba bisobanuye rero ko mi bémol na ré dièse ni inota rimwe, ariko mu myandikire bikaba bitandukanye gusa. Mu myandikire biratandukanye nibyo, kuko hamwe ni ré dièse, ahandi ni mi bémol, ariko ni ikintu kimwe. Ni ikintu kimwe. Nagize amahirwe yo kwiga imiziki yanditse. Mbonero no gusuhuza inshuti yanjye Bonane twiganye. Ngira ngo mu bo twiganye aracyahari kandi aracyakomeje umuziki. Twariganye rwose imyaka nk'ingahe twiga uburyo bw'imyandikire y'umuziki. Tunashimira Muzehe Shabani Antoine watwigishije, watanze igihe cye ku bumenyi bwe yari afite akabuduha. Nabyo turabimushimira kuko wenda iyo tutamubona ntibyari gukunda. Bonane rero ndagushuje cyane aho i Nyamirambo. Ndamushuje, n'umupianiste mwiza cyane w'inshuti yanjye, kandi tukaba twariganye ku ntebe y'ishuri, kuba ibirenze ko twiganye. Ni n'inshuti yanjye Bonane. Rero rwose nari mbikuye ku bijyanye n'imyandikire y'umuziki. Ntibavuga, bavuga, ntibavuga ré dièse, bavuga mi bémol. Ariko ré dièse na mi bémol ni inota rimwe, ni uko bitandukaniye gusa mu kubyandika, ariko ubundi ni inota rimwe. Ngira ngo uko muzajya mumbaza ibibazo byinshi muri comment, niko nzajya ndushaho gusobanura ibijyanye n'imyandikire n'uburyo bwo guhuza amanota cyangwa guhuza imiryango, ari iya majeur cyangwa iya mineur, kubera ko nibyo dukoresha ducuranga indirimbo. Rero mu buzima ifite aka intro ushobora gucuranga mu buryo bubiri. Wacuranga ubu narindi muri mi bémol mineur cyangwa ré dièse mineur, ariko ngiye gusubira muri ré, ngiye gusubira muri ré kubera ko ariho ngiye kuyicurangira ka melody. Rero ubwo birasaba nanone kuba uri umuhanga kubera ko melody tuyubaka tuyikuyemo hano. Gusa singerageje kugenda, reka nongere ngerageze ngende gake kuri ba bandi bagitangira. Ariko hari n'uburyo bw'ama tierces, ngira ngo izo bita intervalle z'ama tierces. Tierces zituruka he? Ngira ngo nakora gamme muri tierces. Ubu ndimo ndacuranga imirya ibiri. Ya uturutse hano hejuru, ndi gukoresha intoki ebyiri, uru n'uru, no hano ngahindura. Ngira ngo tierces tuzazifatira umwanya, ariko ngira ngo mu buryo Masabo yayicuranze na tierces zirimo, na tierces zirimo. Ngira ngo wagerageza ukumva audio y'indirimbo, ariko n'ubu buryo bwo guhuza imirya ibiri ikaguha inota, niba wari wacuranze inota rimwe, noneho gitari isa n'isaranamo gake, ahari wasanga ari imirya ishaje. Ariko ngira ngo buriya buryo bwombi wabukoresha: wacuranga melody ukoresheje umurya umwe, cyangwa ugacuranga melody ukoresheje imirya ibiri nk'uko bigaragara. Indirimbo rero iri muri style ya country music. Country music rero uko bacuranga, ugenda ucuranga inota. Accord. Accord ufite, ugakora no kuri accord ya gatanu yo muri uwo muryango. Akaba ariyo mpamvu ndi gukubita re, ngakora no kuri la, kubera ko la ni gatanu yo muri ré mineur. Re, mi, fa, sol, la, re, mi, fa, sol, la ni gatanu, ni gatanu. Nabyo ni ibindi bindi, ariko ntacyo, tuzagenda tubisesengura. Ariko ukoraho mu buzima bw'umuntu harimo byinshi by'amayobera. Dore uravuka, ukarerwa, ugakura, ukamenya ubwenge. Igice cya mbere, umva amanota mfite mu buzima bw'umuntu. Ubu ngiye kuri sol mineur. Harimo byinshi, harimo byinshi. Urabona ngiye kuri do, kandi nayo ndakora kuri gatanu. Kansubiremo: mu buzima bw'umuntu, iyi ni sol, harimo byinshi by'amayobera. Dore uravuka, ukarerwa, ugakura, ukamenya ubwenge. Mu buzima bw'umuntu harimo byinshi by'umunezero, uhura n'urukundo, gakunda, gakundwa no kurushinga. Iki ni igice cya mbere mu buzima bw'umuntu. Mpita njya kuri sol. Harimo byinshi by'amayobera, dore uravuka, ukarerwa. Urabona ngenda mva kuri do, ngaruka kuri la, ngasoreza kuri la. Reka nsubiremo wenda ku buryo bigaragara cyane. Mu buzima bw'umuntu harimo byinshi, urabona narindi kuri do, byinshi by'amayobera. Dore uravuka, ukarerwa, ugakura, ukamenya ubwenge. Igice cya kabiri: uwamahirwe asendereje imigisha, nkajya kuri fa, niwe urusarura imbuto, nkagaruka kuri sol, akazireba akibona ifoto, nkagaruka kuri re, yahirwa akazirera na do, do la n'umukunzi we. Reka nsubiremo. Yes, nari partie ya kabiri. Rero urumva ni la, ré mineur. Uwamahirwe asendereje imigisha, ukajya kuri fa, niwe urusaru, ukagaruka kuri sol, akazireba akibona, ukagaruka kuri re, yahirwa akazire do la, do la, do la n'umukunzi we. Noneho agasoza: oh, oye fa, oye buzima, ayiwewe. Kansubiremo: oh, oye, mfite fa, oye buzima, ngagaruka kuri re, ayiwewe. Ngira ngo wabibonye, ni re, fa, re. Ndavuga kariya gasoza. Reka nsubiremo kariya gasoza: ni re, nkajya kuri fa, nkagaruka kuri re, ngasoreza kuri la. Amanota rero wabibonye, ni ubwo buryo ugenda mu buryo bwa country music, ariko wibuka gukora ku nota rya gatanu kuri buri accord yose, kubera ko niba ndi kuri re, la, re, la, sol, re, sol, re, fa, do, fa, do. Noneho ukibuka na hahandi ugenda uva kuri do, ugaruka kuri la, re, la, re, la, sol, re, sol, re, fa, do, fa, do, ukagaruka do, do, la, do, la, ugasoza. Uramutse ugize akagukomerera, twandikire muri comment tugasesengure, turebe nyine aho utumva kugira ngo tugufashe uzamure urwego rwawe kuri gitari. Ngira ngo ku ndirimbo wari wansabye ku buzima bw'umuntu ya Masabo Nyangezi, ngira ngo ibyo bizagufasha nk'uko nabikubwiye. Rero uramutse ugize ikindi kibazo, watwandikira muri comment. Murakoze cyane.